ahangaha nta gakuru na gakeya k'abana banjye mfite, nta gakuru na gakeya k'umugore wanjye afite, mperuka nyine bavuga ngo babatwaye, n'ibyo ngibyo gusa nta bindi. Mbese kuba ntababona nicyo kimbwira ngo ntibahari. Kuba barabagiye, umugore agiye ku manywa y'ihangu saa moya za mu gitondo, atwawe n'imodoka za ribu n'abapolisi benshi batagira ingano, umugore wanjye si umusirikare, umugore wanjye ntiyarwanye, umugore wanjye ntiyige, umugore wanjye nta mutekano ateje. Ibyo byose ni ibintu bikwiye kugaragariza rubanda, ni ibintu bikwiye kugaragariza amahanga, bakagaragaza impamvu ki umuryango wanjye bawufite, wakosheje iki. Ibyo ni ibintu bigomba kujya ahagaragara. Ntabwo rero kuvuga ko abana babonetse ibyo bihagije. Ibyo ngibyo njye mbyita ibintu byo kujijisha, mbyita ibintu byo kuyobya uburari. Ntabwo rwose izi nkuru, muvandimwe wanjye Agnes, tanga inkuru neza. Abana uko wababonye n'uwakubwiye ngo utangaze iyo nkuru niba utababonye, kuko ikigaragara nemeza ko utababonye. Kuko iyo wababonye uko nkuzi wari kuvuga uko wababonye, ndetse wese wari gutanga amakuru nyayo nk'umunyamakuru nzi kandi w'umwuga, ntabwo uri umuswa mu itangazamakuru. Kubw'ibyo rero iriya nkuru watangaje ntabwo ari inkuru mu by'ukuri ifatika. Uko nkuzi, niba utabwiwe kuyitangaza ukaba wababonye, wakagombye kuba wabikoze uko bikwiye gukorwa mu buhanga nkuziho, mu buhanga nzi ko ufite. Ntago iriya nkuru nawe ndahamya ko uburyo wayitangaje atari wowe wabyibwirije, ahubwo haba hari uwabigutegetse. Kubera kuko ntago uko nkuzi sikuriya usanzwe utanga inkuru, sikuriya usanzwe ukora inkuru. Ibyo ngibyo rero ndagira ngo mbwire Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, iriya nkuru ntimuyihe agaciro, mukomeze mutabarize abana banjye aho bishoboka bose hose, mukomeze mukore ibishoboka byose, mwinjire ahashoboka hose, mushakishe kubera Imana abana banjye baboneke, abana banjye babone ari bazima, cyangwa se niba baranapfuye nabyo mbimenye ko mbabone ari imirambo, cyangwa se bambwire bati twabahambye ahangaha, twabajugunye ahangaha. Ibyo ngibyo nibyo nifuza kumenya. Ibindi rwose ni ugukina. Niba bashaka kugaragaza amakuru koko nyayo, nibafate abana bavuge bati banyamakuru dore ubu butumwa ubungereze kuri Nyiratunga, ugende umubwire uti Nyiratunga kwatumye ngo abatoya ntibagapfe, ubu bakaba barimo gushira urusorongo, uti urupfu rwabereye inzira itaziguye itanaziruye, uti Nyiratunga ko haciye iteka ngo abatoya ntibagapfe, kandi ntibakagaba ubuto n'itoto bakarenga bagashira ahitwa ku irengero, uti ko ababyeyi bahikurwa ubutitsa, dore ababyeyi babaye inshike kandi baronkeje abana Nyiratunga, baronkereje imiryango, bonkereza Imana n'igihugu. Ongera uciteka ababyeyi bacutse, dore ababyeyi baronkereza mperezayo irengero umujishi n'akaraga. Ongera usubire mu butumwa, ongera uciteka uti abatoya ntibagapfe, igihugu ntikigapfushe, ntikigashinyagure, ntikigashavuzwe, ntikikajisha abacyo. Uti mbe Nyiratunga mugabekazi wimanye ingoma na gahindura kawe, ukamwima agatara buhura, bwira ababyeyi uko wugariye, dore abazimira ni abawe n'abacu, kandi abenshi bagenda ari bazima. Hehe mbinu na nyoni ngo kuko bagirwa bazima. Mubwire uti mbe Nyiratunga watunze ugatunganirwa, citeka iwacu wabyaye yonse aheka cutse, mu Rwanda rugira ibibondo, rugira incuke, rugira abangavu ingimbi n'abagabo, rugira abakobwa amafubu, u Rwanda rugira abasore basobetse imirya izubaka imiryango itagira umwiryane. Umubyeyi areke kwitwa agacamuryango, kandi yarigeze buhinja ku bibero byo disi agashyira imugongo ateze urugori. Ababyeyi barambiye kongereza amashuka n'indi mishumi itwara utugwa batoya. Mubwire uti erega papa muvunyu. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, cyane mwe dufatanije urugamba rwo kubohora igihugu cyacu, reka tugere agatima cy'impinduramatwara, kandi ko tuzirikane ko ubutumwa buruta intumwa iteka. Amahame yacu, amahame y'irungano, kurusha ko Abanyarwanda
kuba nta munyarwanda ugomba kwicwa n'ubutegetsi, kuba tugomba kwihagararaho kugera ku mwuka wa nyuma mu kinyabupfura ndetse n'agatima cy'impinduramatwara. Ubwo ni ubutumwa buruta intumwa, kuba aho turiho tudashobora kugambanira umunyarwanda uwo ari we wese cyangwa ikiremwa muntu icyo ari cyo cyose, kuba kizira ko amaraso y'abana atariho urubanza ameneka. Ubwo ni ubutumwa buruta intumwa. Guhagarika ababicanyi ba FPR ni ubutumwa buruta intumwa, kabishwe n'ubwo twagwa kuri urwo rugamba, ariko bazazi ijo bakabaho. Uyu munsi rero ni umunsi nyine tuza kugaruka ku muryango wa umuvandimwe Bicahaga. Ngira ngo muramuzi, ni impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu. Umugabo yanze gupfa, umugabo wagaragaje ko bishoboka ko aho nta hantu kuri umwanzi yakugeza kugira ngo utashobora kuvayo. Ngira ngo Bicahaga muramuzi, yavuze amateka arambuye. Ngira ngo yababwiye imyaka 10 y'akamamba yakubise muri gereza, yamara kuva muri gereza agasanga uwo bari barashakanye yarategereje ruharagenda, cyane ko nta n'umwana bari bafite bari bapfuye nyine muri iriya ntambara. Noneho nyuma akaza kwiromariya, murabona imyaka afite n'utwana afite uko tungana. Ngira ngo murakabona agakobwa ke uko kameze na barumuna bako. Ngira ngo murabona ko n'umwana mutoya mu by'ukuri. Ngira ngo murabona umugore we waburiwe irengero, murabona agakobwa ke Asia Jamira na madamu we nyine. Ngira ngo murambona aho ngaho. So ibi rero ngira ngo sinzi niba ubu rero ngo baburiwe irengero barabajyanye, ariko kashimiri kondera na nyesi ndetse na mugenzi we bagize bati baduhimbiye cyangwa se bakoze kera kiganiro na nyisha gace kacyo kitwa irengero. Abanyarwanda rero bakomeje kubura irengero, abanyarwanda bakomeje kwicwa, ariko si urupfu nk'urupfu, kuko umwanzi wacu FPR Inkotanyi we niko abigenza, akoresha icyo bita iterabwoba, atera ubwoba. Kandi kimwe mu bintu akoresha ni ukwica. Ingoma rero ishingiye kuri violence, ko ni ingoma nyine idakunzwe n'abaturage, yikuba ibyiza byose by'igihugu, imazwe kubira ibyiza byose by'igihugu. Abaturage bose rirabakena, bagira batinde baratindahara, bamaze gutindahara irangije noneho ifata abana babo ibagira ibimashini byo kwica, byirirwa byica bagenzi babo, abana babo, abavandimwe babo. None ubu ngubu abana ba Bicahaga Abdara umugore we baburiwe irengero, ariko nkuko mubizi si bo ba mbere baburiwe irengero, nta n'ubwo ari bo ba nyuma baburiwe irengero, kuko FPR ntabwo ishobora kubaho itica, ntabwo ishobora kubaho itamena amaraso. Ntabwo byakunda ko babaho batamena amaraso, kuko ubutegetsi ni kontere la population. Igihe ubutegetsi rero bubaye kontere la population, bugomba kuba bwica la population, buteroriza la population. Sinzi niba uyu munsi niyo mbonye FPR nibuka n'izindi ngoma zagiye zikandamiza abantu ku buryo bumwe cyangwa se ubundi, zifite ibindi zishingiyeho. Iyo mbonye FPR nkabona izi tekiniki zo kwicikoresha n'iterabwoba, nibuka umugabo sisiteme yakoreshejwe muri Amerika mu gukandamiza abacakara cyangwa se mu kugira abirabura, icyo bita the negro. Negro ni umugaragu cyangwa se reka mbyite umuhutu cyangwa se umugaragu, mbese umuntu utagira values, umuntu urimbara ubukeye, umuntu ukandamizwa ku rwego mbese ahinduka igikoresho. Wiririnshi yavuze ko kugira umwirabura negro, choice negro, how to make a negro, yavuze ko ari nko gufata ifarasi yo ku gasozi, muragira ngo murabibona ifarasi yo ku gasozi, noneho ukayitocaringa. Ibyo nkunda kubona n'abantu bo muri Aziya batocaringa cyangwa se bakora yicaye urubozo intuza inzovu y'imirindi, bagakora icara rubozo ku buryo inzovu yemera bakayicaraho, ukabona burya baragenda bayicayeho. Muzakomeza kubibona muri za Thailand, babikora muri ubukerarugendo. Ariko uzare burya muntu uba wicaye ku nzovu aba afite akantu kagasuka kameze nk'umuhunda,
agenda gakubita iyi nzovu yitwaye ko adashaka aragakubita karakandi rero nakandi gasowe kuri yagakubise ku mutwe cyangwa se ku mugongo cyangwa se mu bitugu by'inzovu karinjira kagera indani bese bakazitocaringa cyane kusanga ziranzovu zarabaye abahutu cyangwa se zarabaye nikro ku buryo bazicaraho. Noneho rero ni nacyo cyatumye ni nacyo FPR buriya ni nayo system iteye iyo system rero umugabo witwa wiririshi muri Amerika yarebye abantu bari bafite plantation amaze kureba abantu bafite plantation mbese abantu bari bafite imirima migari bafite n'abacakara benshi aravuga bati rero kugira ngo abacakara batazajya babatoroka muze mbagira inama arababwira ati azana teorivuga ngo how to make a negro ni dokimana mushobora ku ni letre na mushobora kuri internet mukayibona wiririnshi leta mushobora kujyaho mukayibona wiririnshi yaravuze ati umwirabura cyangwa se umuntu n'igifarashi aravuga ati ibyo ari byose uyu aba bantu tubavanye muri Afrika bamwe n'abadinka abandi n'aba Hausa abandi naba Igbo abandi naba n'abese n'abantu n'ibikomangoma n'abasinga n'abasindi n'abanyiginya n'ibiki byose n'ababanda n'ibiki mbese muri rusange n'abantu bafite ingoma zabo ngabe bamwe n'ibikomangoma abandi ibikomangoma kazi abantu tugomba kuba kutinya mu kintu kimwe cyitwa the negro bari abantu bagomagana batandukanye bivuga n'indimi zitandukanye ariko tugomba kubagira the negro aravuga ngo how to make a negro ni gute kurema mu negro aravuga ati niho uko ifarasi twazivanye mu gasozi tukazitocaringa kugeza igihe uba gafarasi kavuga kuba ikiremwa muntu ubundi tukakicira hejuru kadutwara tukajyana mu ntambara na hehe hose kakaba intahemwa ku buryo katarashobora ku buryo iyo farasi utanagira kure ngo ushobore kubaho yonyine. Ibyo rero aravuga ati afata urugero aravuga tuzanzanire abagore umugore w'umwirabura n'umwana urangize ufate urebe umwirabura ukomeye kuruta abandi umuzane umubohere uvuzane amafarasi abiri ufate umugozi uziriye ukaguru kamwe uruziriye ku kandi nurangize ukubita amafarasi ajye mu byerekezo bitandukanye amucemo kabiri imbere y'umwana we n'umugore nurangize uzane uri mwirabura wihaye ngo aramukurikira umuzane aho ngaho nurangiza umukuremo ipantaro w'umugabo umukubite ku kabuno umukubite imbere y'umugore n'abana nurangiza ubareke bagende ubundi igihe cyose ujye ukora ku buryo umugore w'umwirabura akurira mu ntoki nkaba kundi ubona abantu bajyanira ifarasi ziramubibona ukabona umuntu ajyanira ifarasi utuntu hano bakunda kubikora bajyana za karoti ukabona arayihera mu ntoki buriya kuyihera mu ntoki nta kindi yihereye mu ntoki nyine yumva ko nyine ari wowe nta bindi niho kuyikoropa mu mutwe niyo mpamvu buriya FPR ikanesha abanyarwanda ntimugatekereze cyane abahutu n'ibindi niyo mpamvu buriya ituma nta muhutu ushobora kugira ikintu na kimwe agira ubuhutu ntabwo ari nta abantu benshi numva na filozofi y'iryo jambo impamvu ingoma ya cyami yarishizeho nuko na filozofi y'iryo jambo ariko muri filozofi y'ijambo umuhutu ni nka nigro kuko bari abantu baturutse mu moko atandukanye ababanda abasinga bari bafite ibihugu byabo abenengwe bari ibikomangoma kubakobanyiriza hamwe muri abahutu muri abagaragu nuko nyine mwe muheka ni mugira gute ntabwo ariko byari bimeze kera. Noneho rero the negro kugira umunegro urumva ariho umuntu nyine baba bamunyuje muri iyo processes bakamukubita ku kabono yatakazaga valeri mu muryango ari umugabo noneho wa mugore akajya ahora areba slave master umuzungu ndetse akahora ntabwo umuzungu yari akeneye kudiringa n'umuhungu wa mugabo wa ifarasi zatanuyemo kabiri kubera ko nyina umubyara n'igihe amutwite yabwa kubita ku rubuga ati mwana uzitonde abantu twabashobora aba bantu rwose dore niba bishe so uyu bubaha ahubwo nibyo ntiyabimubwira amubwira ati uyu bubaha ni ko Imana yabiremye nuko twe turabagaragu kandi tubyishimire wishimire rwose uganduke nuko nyine akasubira na ya mirongo yo muri bibiliya ati mucakara gandukira sebuja ku buryo Slave master ntiyaragikeneye kudiringa na wa mwana ko yadirinze na se Bicahaga rero muvandimwe ubwa mbere ni wowe wabanje wanga gupfa ntiwapfa
ugira amahirwe urahava uragenda urahava ushobora gucika uragenda uratoroka ariko ntabwo umwanzi ntabwo azakora ku buryo natakwica ku mubiri azakora ku buryo yica umutima nta kindi rirakora azica umugore n'abana uwo niwe mwazi duhanganye nawe nibyo iteka niyo mpamvu babwira nti don't be naive ntitukabe ba mutima muke cyangwa bamushimira mwiriro kubera ko uyu mwanzi witwa FPR Inkotanyi duhanganye there is no compromise cyangwa se middle ground ntabwo dushobora n'umuntu udashobora kumvikana nawe cyangwa se ngo tuvuge ngo hari ahantu tuzahurira namwe n'umuntu tugomba kurwana nawe kugeza atwishe cyangwa twe tukamwica nta mikino ihari nta mikino afite namba sindi niba urabona nk'umugore wa Bicahaga abitara n'uyu mwana w'umukobwa murabona n'umwana w'umukobwa w'umwangavu uratekereza nk'uyu mwana yagira ate yagira ate sizeho nahuze ndeba igihe zanyaruguru ngo hari umutekano muke wa FRN bafashe umwe mu bagabo wari uhatuye bamujyanira utwana tubiri kamwenye kari gafite imyaka ine n'imyaka itandatu zirimo mubyibuka bamaze kutujyana badusanze mu kivu tureremba badutaye mu mazi abana bato imyaka itanu itandatu ariko ibi nta ibyo rero ibi ntabwo ari bishyashya FPR Inkotanyi niko ibigenza igihe cyose kugira ngo murabyibuka byazajya cyonga byazabyumva ukuntu bapfumuzaga abana bagakuramo abana bazima bagakura abana mu madaya ababyeyi babo bakajugunya hanze impinja ntabwo ari ibintu bishyashya ntabwo ari ibintu bishyashya uyu mwanzi rero ari determine kandi yiteguye kwica uwo ari we wese icyo nabwira rero umuvandimwe Bicahaga Abdara komera ntuzapfe ntiwemere ko umwanzi akuganza kuko icyo agambiriye si wowe si abana n'umugore icyo agambiriye ni wowe arashaka kubrekinga just wowe kubera ko wagaragaye nk'umugabo wanze urupfu ntabwo FPR rero ubungubu ikigomba gukora byo ni ugitegwa kukurimburana kandi kakurimburana n'imizi kandi kubigenza kugira ngo utere ubwoba umeze nka wa mugore na wa mwana umuryango umeze nka wa mugore na wa mwana na wa mugabo wiririshe yazanye imbere y'abacakara bagenzi be akamuzirika ku ifarasi uwo rero yakuziritse ku ifarasi wanga gupfa ifarasi yakuziritseho yanga inanira kugutandura mu bice bibiri igihe rero ugarutse uragumya uba wowe wanga gupfa nyine aho rero nta kindi ugomba kukurimarima ni ukuzana tingatinga ukakurimarimara n'umuryango ntibwira gutangaza n'inshuti zawe zose wuje kuzabura uburengero iyo niyo bita FPR Inkotanyi ubu niyo mwazi turwana kuko ntabwo ashobora kwihanganira umuntu nka Bicahaga wicara akavuga ngo amateka nyakuri akagira ibitekerezo akavuga neje akongera akavuga akaba we they want just to make a negro barashaka abahutu pire babandi nyine babandi bavuga bati no ngewe burya ntabwo ndi umuntu baratsa mbese babandi batemera n'ababyeyi babo babandi batagira values babandi bagera ku rwego bavuga bati no mwumve FPR mama yambwiye ngo bakavugira mu ruhame abo ngabo babandi nyine bihakana abo bavukana sinirema mwarabonye umugabo witwa Pierre Humuremyi FPR yaramusenyeye imukora ibintu byose abana be bamaze iminsi bari kumangamanga hano mu Burayi baracyanahari basaba ubuhungiro ejo bundi yarafunguwe ati ndashimire nyakubahwa perezida wa repubulika ati nyakubahwa ndabashimira ahubwo ajya kurega bagenzi bo muri gereza ngo bafite ingengabitekerezo ati nyuma yo kumusenya no kumwabura ibintu byose ati ndabashimira uwo niwe bakeneye rero igihe cyose udashobora kuba nk'uwo nguwo uri very dangerous byari very dangerous kuba umuntu wamushyira muri plantation azi ko ari umudinka azi ko ari umunywere azi ko ari umuhausa azi ko ari umugande azi ko ari umusindi azi ko atigeze hakwa n'uwo ari we wese byari very dangerous byari ngombwa ko bagira abanegro natwe rero abanyarwanda biri dangerous kubona umuntu habicaho kuvuga ngo ndi muri bi oya noho biri very dangerous kubyenda ku FPR rigomba kwica
ngira ngo mwarabibonye abantu nk'abatwagira Imana bazana ibya politiki yaburi burengera ari muri gereza ngira ngo mwarabibonye umugore nka Elimino wagiye muri rage ingabire yabaye disappeared yarabuze baramwishe bajya kujugunya ngira ngo murabazi benshi babati ngira ngo murabizi bakizito twibuka no muri iminsi baramwishe mu rugo rw'amaso bajugunya hanze nta kindi nuko yavuze ati turabana b'u Rwanda yarenze iby'inda ye no kwikunda ubwe bahita bamurimbura ntabwo ushobora kwibeshya kuri FPR uyu ni umwanzi duhanganye rero nyine wowe muvandimwe Abdallah Bicahaga komera ndasoreza kuri ijambo Samara Machel yavuze igihe yatakazaga umugore ku rugamba rwo kubohora Mozambique yavuze ati rero umugore wanjye twafatanije urugamba rwo kubohora igihugu cyacu Cusina Machel wari umugore uri no mu rwanyi y'impinduramatwara mugenzi wanjye wera uragiye ugiye Mozambique itarabohorwa atariko nta kindi kintu nagushimira nacyo uretse gufata intwaro wari ufite ngakomeza urugamba rwa kwisigira Mozambique izabohokera waburi ho cyangwa utariho gaho rero nawe muvandimwe Bicahaga nta bundi buryo buriho nta kuko umwanza gambire kukurembura kandi agambire kukurembura rero zarembura umuryango wa runaka je arimbura uwangije arimbura wa runaka urabizi abo yahereyeho mbere yawe komera rero nta kindi kindi wakora nta bundi buryo wakoresha kiretse gufata intwaro intwaro abana bawe n'umugore bari bafite gukomeza urugamba naho ibyo bazagira ibyo batangaza n'ibyo badatangaza ntibuka guca intege nibaza bazaza ariko nibatanaza nakundi kiretse gufatira amaboko tukarwanya FPR twivuye inyuma niba ari nabapfa tugapfa turi ku rugamba uzi kibeye uri amugore simbivuge simvuga ukibeye nibura yaguye ku rugamba nibura afite n'intwaro ko byakagize inzira ariko biragayitse kubona abantu bacu basaba bagafata bagashira mu migozi niyo mpamvu mbabwira ni muri impinduramatwara amatwara nta mwana nta mukuru nta musaza nta mukecuru nta mugore nta mugabo twese tugomba kwitegura gufata intwaro tukabora kirya gihugu kabishwe nubwo twese twapfa ariko nitubeho ngo twitwa abagabo twijwe dutabaza ngo baramujyanye nibura akaba ku rugamba kamenya ko yaguye ku rugamba kajya uvugizo nguruze ko yabaye mu rwanya akaba ku rugamba ariko biragayitse kubona abantu b'abagabo bajyana umugore bakajyana abana udafite ikintu wabikoraho ariko muvandimwe ntugire ntube frustré akazi gukora karazwi u Rwanda ruzi igihugu rarubara rugufi ruzi uruzi umusanzu wawe ntutinye kuko icyo umwanza gambire no guca intege kandi uci intege turi kumwe twese nk'abavarimwe bawe kandi turakumva komera zani nka nyina w'umuntu nyirarimirimo n'ayandi yarimba akagabirwa nk'uko nawe wagabiwe ibiheko agatunga agatunganirwa nta mbereka arimbira ubuto n'ubutamakazi yewe ngubu uko bahoze utungana nzamugura isuka Nyiratunga yaratumye yego mama ngo batoya niba kafe oya wongera ucite kubwo buto bugwire butagwingiye rego umuhungu nawe n'umwana umwana yitwaga muvunyi agakura akavuna se na sekuru agaheshishemo wamuvugirije impundu ubuguyiguyi n'ubuhuha agakurana umutima muntu ubutobora ryoha ntibwoshya maze muvunyi agakura yitwa mugabo murenzi rumenera ngabo mutware na ntware akaba myugariro y'irumenesha ongera ushiteka rero ubwo buto bugwire butagwingiye mbere ugwiro uracyaneza amatwi umwana wanjye se ko narondogoye erega si jyewe u Rwanda ni rugari imisozi igihumbi yanyahagije ndahe nabyutse kare uko ntera intambwe numva ubutumwa butabarika hirya uzi kuva mu rukiga ubwani buriza ubuganza urukaryi igisaka ubugesera ukagera mu bwana cyambwe ukanyura mu bumbogo induga n'amarangara ubusanza si ubusozo umurera ubugarura n'ubudaha uwo magose nabugenze ngera mu bugoyi yewe ibushi n'ibushiro naho nagezeyo nibwa namukari
none ufatana ndurwa nahandi henshi rugwiro icyakora abirengera bo ntibanyakuye aba hitwa irengero ntabwo numvise none rero ndananiwe mwana wanjye kandi sintandukire rugwiro rugwiza ngo ga mwana wanjye umbwirire nyiratunga uti kubuto bwabaye umutwaro kurirwa irengera ryo shikizo amaherezo nayashye abatoya ntibagapfe abatoya ntibagapfe